baby zuno nda guhobera ndabigeza gute nari gukumbira kuri kwimana umve ngo niba ndi mukozi mushyashya mwazanye ndakomanze ndakomanga fandi se kwa baby bashatse ndi muzamu kwa baby uyu muzamu washatse ko mbona none we yari kurusha bari basanzwe koko ubwo amahirwe n'umuguru zo kurugira mbona rwukinze na amahoro ariko iminsi myinshi ubwanwa neza buracyari bwa bundi buracyari bwiza Denisi nta bintu by'imikino binkeneye kumva ibistori byawe bya Prague n'ibiki bireke ubizi kuva ryari kugeza ryari ubwanwa bwawe nabuyeberwa Denisi nirirwa mbubona buri gihe ubwanwa niyo wabugabanye ndabireba sisiraje none bikubwira nkabwira ngo ubwanwa kuye hakantu hano ku mpande cyangwa nkavugana nawe ikintu bigeze ukuraho cyari ubwiza rwose ndakubaza ubizi kuva ryari kuva ryari uziko amayidi abikora sirutini nta gihe kinini gishize rwose ngo nta gihe kinini gishize bimenye vuba pe kandi nta nubwo njye nigeze mbibona rwose ndetse ko nanashatse kubwira ukambwira ngo nta ntabwo ushaka kubyumva byibuke neza ubwawe byari bikomeye ko mu kanwa kawe hasohokamo ijambo rivuga ngo mama yita gucinya agiye kubikubwira kenshi ariki kinini cyagiye kinshi nangaye ngiye kubikubwira ngo kambwira turaceceke nangaye ujya no kunyirukana ku munsi wa nyuma ndabyibuka neza rwose nari ngiye kubivuga bigeze ahangaha rwose kuri mwumve ngo n'ubu ngubu kano kantu karangareba mwana ariko n'amakantu k'akanogo aka kantu niho byari biri byarangiye bivuyemo ndabicira ndavuga ni tu ubwo nyine ubwo birarangiye ndigendera pe rwose nangiye kubikubwira pe aha narangije urangije wemera ko mama yita kubeshyera ndakwirukana urasohoka uragenda tu sinari kugira ni reka ndi umwana mwiza bose nge najyaga mbikubwira rwose ko ndi umwana mwiza ariko mama yidiru ubundi ubundi mbona cyabana cyangwa mwaratandukanye nshagira ngo nakongera kubana nawe ni izina ry'imana musuka umubwira amategeko mashyashya akazi kawe ni hehe hari kuri porutaye ese urongera umuhe akazi urongera umuhe akazi uje kubanza unyumve yewe tata we akazi kawe ni hehe hari kuri porutaye honyine cyane mama yita araha mu nzu uri hariya kuri porutaye maze Geoffrey uri kubona ikibazo nongera kumubaza bihangane nyine bibaho abantu b'abagabo buriya bajya bavuga ngo umugabo ni ufungwa cyangwa se agahura n'ibibazo nk'ibi ngibi ari umwanditsi kera yajyaga anabishyira mu gitabo akavuga ngo ushatse umugore mwiza azabaho neza ushatse umugore mu bazavamo umusizi ubwo nyine nawe waragendesheje ariko wagira nashaka kugira ngo ubwire yuko ya mafaranga nyine sinzi niba uri bwongereho inoti ya bibiri ari amafaranga rwose narabikubwiye na mbere yuko unyiruka nayo ko ari amafaranga ari make ko nta kigo tuzabivugana icya mbere ni uko umpaye akazi dufuti amakuru tujya nanjye kuri uru ruhande nanjye kuri uru ruhande hano urabizi ko ari harehare ubu byaraje byose bihita binyirundumuriraho amakosa ya rutemisi amakosa ya rufunzina mbese byose njye nararenganaga n'ubundi njye nabaga ndenga ubwo rufunzina kurusha amakosa nshya rufunzi ugira amavuti menshi cyane pe waho wowe reka nkubwize ukuri nitunahurira mu ijoro nzamara aka kaboko mbwira imana tugaragara prezida ufite amahari go out niyo jenoside aba ahagejejwe nande yewe n'ukuntu uri umunyabyaha
Ya, papa, papa, papa.